Kumvisha ko tugomba kuba ibigoryi, bikaremamo abana bacu ubugoryi. Uyu munsi wa none ushobora kubona ibicucu gusa, a bunch of fools. Uyu munsi nta muntu uvuga ikintu kiri umuntu yafasha undi kugira ngo akivuge ngo abantu bagihe agaciro. Uyu munsi urasanga muri telefone yawe urimo urareba ibimara byuzuyeho gusa. Kano kavidewo ko gafite muri telefone nanjye. N'ibyumvugo ni akazi kanjye. Ubwo ibimara n'abantu naterewe mu gihuru, ubwo nawe ukareba uyu munsi wa none abantu bari sérieux ntitubafata nk'aho bari sérieux, nibo abanyabwenge tubafata nk'aho nta gaciro bafite, ahubwo tukimika ubu kwamamara k'ubugoryi. Kera twumvaga abantu b'abanditsi tukumva turabifuje, tukumva Ariko abantu gutuma ntivugira. b'abahanga. Kumva wifuje gusoma ibintu yanditse. Reka nkubwize ukuri, njyewe ntabwo mpamanya nyine n'abo bajene bavuga ngo ni ibicucu ngo byimitswe. Aba bajene baba bafite kuri ntoze kuri mu gitondo live yabo niyo ya mbere mu Rwanda ibikurikiwe. N'undi bavuga ngo.